34 mu by'ukuri ni na 34 isaha za Washington aho ino radio ivugira. Muri kino kiganiro twateguriye gifite inyito impunzi z'abanyafrika Israel yikiza nk'umwanda izijugunye mu Rwanda. Turi kumwe n'abatumirwa b'Imena Sixbert Musangamfura uri umunyamabanga mukuru w'ishyaka Ishakwe, akaba anagize ari no mu nama nkuru yaryo. Turi kumwe kandi na Bwana Jonathan Musonera umunyamabanga mukuru wungirije, akaba nawe muri komite nkuru. Tukaba turi kumwe kandi na Beze Nicyo Ribera, akaba ari muri komite nkuru. We turaza no kumuha akanya kugira ngo yibwire abatwumva, kuko we ntimumenyereye kuri ino radio nk'uko mumenyereye Sixbert Musangamfura na Jonathan Musonera. Nagira ngo rero muvandimwe Sixbert niba uriho unyumva ufate mikro ube wasuhuza abatwumva, noneho tube twatangira ikiganiro. Neza Sixbert ndakumva neza. Nagira ngo ngushimire nyine ko wantumiye muri iki kiganiro. Nagira ngo mbonereho kuramutsa bagenzi banjye bari muri iki kiganiro, ubwo ndavuga Jonathan Musonera na Blaise Nicyo Ribera. Nkaba kandi mboneyeho gusuhuza abarwanashyaka bose b'Ishakwe Rwanda Freedom Movement, no gusuhuza abanyarwanda bose. Mukomere. Ndagushimiye cyane muvandimwe Sixbert. Jonathan Musonera waba uriho unyumva? Nduva kwa Blaise Nicyo Ribera harimo urusaku, ngira ngo agerageza agabanye, harimo ikintu kimeze nk'umuyaga muri mwinshi cyane. Nagira ngo mu gihe atari wavuga wenda abe yajya ashyira muri mute. Jonathan Musonera waba uriho unyumva ngo ube wafata mikro. Jonathan waba uriho unyumva? Mikro yawe irafunguye. Ndabona Jonathan atariho aboneka. Impunzi rero z'abanyafrika Israel yikiza nk'umwanda ikazijugunya mu Rwanda, niyo nkuru ibabaje nyamukuru. Ariko turaza no kureba indi nkuru ya kabiri muri Libya, naho ko bagaruye ubucuruzi bw'abacakara babirabura. Kimwe nuko muri Zimbabwe ubutegetsi bwa Perezida Mugabe buri mu marembera, ubutegetsi tubugira icyo tuvuga kuko nabwo bwasize ibibazo bitoroshye biri mu bituma mu by'ukuri abanyafrika benshi bajya kuyerera, bagafatwa ho bucakara, bakagurishwa nyine nk'uko twabitoriye muri kino kiganiro. Blaise rero nagira ngo niba nawe uriho unyumva noneho ube wafata mikro noneho usuhuza abatwumva, unabibwira uriwe. Navuze yuko uri mu buyobozi bukuru uri mu buyobozi bw'ishyaka Ishakwe muri komite executive. Ibindi wabyivugira ndetse ukanivuga mu magambo makeya uriwe. Ijambo ni ryawe Blaise, mbere yo naheraho. Komere Joseph ubwo nsuzi abo turi kumwe muri studio Sixbert na Musonera. Ndasuhuza kandi abarimo kutwumva bose, batwumvira mu Rwanda cyangwa batwumvira hanze. Muri rusange ndasuhuza abanyarwanda bose. Niba mwumva neza kubera ko ngewe nagize ingorane nka Sixbert mu kanya, ntabwo nigeze mwumva na gatoya. Niba mwumvaga yego, okay. Ndakumvira kure rero sinzi niba mwumva neza. Turakumva neza cyane. Nagira ngo rero dutangire ikiganiro. Wenda naza kuboneka Jonathan Musonera nawe araza kudusanga. Impunzi z'abanyafrika Israel yikiza nk'umwanda izijugunye mu Rwanda. Impunzi z'abanyafrika zikomoka ahenshi ngo muri Eritrea ariko n'ahandi, cyane cyane muri Eritrea, izijugunye mu Rwanda. Ikinyamakuru kibogamiye kuri leta ya FPR inkotanyi
com cyatangaje ko guverinoma ya Israel yemeje ko u Rwanda rugiye kwakira impunzi ibihumbi 40 idashaka ku butaka bwayo. Ngo kuri buri mutwe w'impunzi FPRDM izajya yakira amadolari 5,000. Ni ukuvuga ko u Rwanda rwemeye ubucuruzi bw'abacakara b'abanyafurika hagati ya za leta ku mugaragaro. Ni urukozasoni kuko abo bajugunywa nk'umwanda bafite ibihugu byabo bahunze kubera impamvu zinyuranye. Ari ubajugunye nk'iyarara, ari uguriwe ngo abakire, bombi amateka azabakurikiranaho ubwo bugome. Perezida Kagame wemera ko umunyafurika agurishwa ataniye he koko na Batipotipo na Rumariza bacuruzaga abacakara babirabura mu binyejana byahise. Biributsa ya myanda ihumanya déchets nucléaires ibihugu byo mu Burayi byazaga kumena muri Afurika bigaha amafaranga za leta z'ibitugu. Iyo niyo ngingo ya mbere turi buganireho mbere yo kujya kureba ibibera muri Libya, naho bagaruye ubucuruzi bw'abacakara babirabura. Tukaba nk'uko nabivuze turi buheruke ibyo muri Zimbabwe, aho ubutegetsi bwa Perezida Mugabe buri mu marembera. Ubutegetsi nabwo bwatumye habaho impunzi nyinshi, harimo iziri muri Afurika y'Epfo zirenze miliyoni. Ijambo ni ryawe muvandimwe Sixbert, nagira ngo uba ariwo watangira, noneho nituza kujya kuri Libya cyane cyane ndaza kwitabaza umuvandimwe Blaise nicyo ribera, cyane cyane ko yagiye no mu myigaragambyo yo kwamagana ibyo bibera muri Libya, ariko rero aradufasha kwamagana ibintu bibera n'iwacu mu Rwanda. Kandi icyo kibazo mu by'ukuri cy'ubucakara cy'abanyarwanda n'abanyarwandakazi bahunga ku bwinshi nabo bagafatwaho ubucakara gisanzwe nacyo cyogeye mu Rwanda. Ijambo ni ryawe Sixbert. Murakoze cyane Bwana Joseph Ngarambe, kuko iyo nkuru nanjye nayisomye, yatangajwe n'icyo kinyamakuru kibogamiye kuri leta y'FPR Inkotanyi uyu munsi mu masaha 9:45 nibwo yatangajwe. Ariko rero nabo bavugaga inkuru yasohotse mu kinyamakuru cyitwa Haaretz cyo muri Israel, cyatangaza ko guverinoma ya Israel yemeye guha u Rwanda amadolari 5,000 kuri buri mwimukira ruzemera kwakira, ndetse nawe akahamba 3,500 by'amadolari igihe azaba yemeye kugenda ku neza, yakwanga agafungwa. Bakavuga ko muri iyo nkuru nanone bakavuga ko ngo nyine ibyo biri mu mugambi icyo gihugu gifite wo gufunga inkambi Poloti. Rero harazwi cyane ahantu hafungirwa abantu basaba ubuhungiro muri Israel, kandi bagafungwa mu buryo rwose bumeze nabi cyane. Imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu yakomeje kuvuza induru isaba leta ya Israel ikorohereza abo bantu, aho kugira ngo abantu boroherezwe. Leta ya Israel nyine yari mu mishyikirano na leta y'u Rwanda ndetse na leta ya Uganda, isaba yuko ibyo bihugu byombi byakira izi mpunzi, kubera ko itari yizeye cyangwa itashoboraga kuzisubiza mu bihugu zikomokamo. U Rwanda rwaremeye, nicyo kigaragara muri iyi nkuru, buryo ngo impunzi 40 zizajyanwa mu Rwanda, noneho u Rwanda nyine ubwo rukakira, ubwo ni ukuvuga kuri buri muntu na madolari 5,000. Ayo mafaranga nyine ni y'u Rwanda ruzakira nk'ikiguzi. Nagira ngo nsabe Blaise abashyize muri mute, kuko iwe harimo urusaku. Waba ushyize muri mute Blaise? Wabona kuza na mikoro yenda. Ubwo navugaga nyine yuko ayo mafaranga, ayo madolari 5,000 azajya atangwa kuri buri mpunzi nyine u Rwanda ruzaba rwakiriye, kuri izo mpunzi 40,000. Ni ukuvuga ko icyo ni ikiguzi cya buri muntu uzaza ahambiriwe ari imbohe, bakaza bajugunya mu Rwanda. Birababaje rero kubona abantu bahunze ibihugu byabo kubera impamvu zinyuranye, cyane cyane ubwo abavugwa n'abantu bakomoka mu gihugu cya Eritrea, abakomoka mu gihugu cya Somalia, abakomoka muri Sudani,
abo bantu bahunze ibihugu byabo kubera impamvu zikomeye cyane, impamvu z'umutekano muke mu bihugu byabo, cyane cyane bahungira nyine mu gihugu cya Isirayeli bagiye kuhashaka imibereho no kwishakira imibereho. Rero leta yarabimye ubuhungiro, noneho u Rwanda rukemera kubakira ndetse rukakira n'amafaranga y'inyoroshyo kugira ngo abo bantu baze. Ni urukozasoni, ni urukozasoni. Ni ukuvuga ko u Rwanda mu by'ukuri rwirengagije ko abo bantu ari abantu kimwe n'abandi, ikindi bakaba ari n'Abanyafurika bagiye kujugunywa nk'umwanda, kubera ko kenshi ibihugu byo mu Burayi bijya byirukana impunzi bidashaka, biba bifata abantu nk'umwanda rwose utagomba kuba ku butaka bwabo. Biranyibutsa kiriya mwavuze mutangiza iyi nteruro, uyu mutwe w'iki kiganiro, mwibutsa ya myanda ihumanya ibihugu byo mu Burayi byajyaga biza kumena mu bihugu bya Afurika bimwe na bimwe, bikikorera rwose bigapakira amakonteneri n'ibindi ndetse n'indege, imyanda ikagenda ikamenwa mu bihugu bya Afurika, noneho ibyo bihugu bikagira udufaranga bihabwa kugira ngo, cyangwa se n'imfashanyo, cyangwa se na za nkunga, cyangwa se n'imyenda, cyangwa se n'ibindi by'ubutwererane, cyangwa se no kugira ngo abayobozi b'ibyo bihugu banavugwe neza, bahabwe n'ibikoresho, bahabwe indege zitwara abaperezida, cyangwa se bagirwe n'ibigirwamana, noneho bakemera ko iyo myanda iza ikamenwa mu bihugu byabo kugira ngo ihumanye abatuye muri ibyo bihugu, ariko abazungu bigirira amahoro. Kubona rero kubona leta ya Isirayeli ivuga iti aba bantu ntabwo tubashaka iwacu, impamvu bavuga izo arizo zose, abo bantu niba batabashaka iwabo, ikibazo cyari gikwiye kurangirira hagati yabo n'umuryango ushinzwe iby'impunzi ku isi. Ubwo ndashaka kuvuga UNHCR. Nibo bagomba kurangizanya icyo kibazo, aho kugira ngo izo mpunzi zifatwe gutyo, kubera ko u Rwanda nyine rwemeye ayo mafaranga azatangwa kuri buri muntu uzaza. U Rwanda narwo, leta mbese ya Paul Kagame, wemeye ku mugaragaro kuba nka tipotipo nk'uko bivuze, cyangwa se nka Rumariza. Ndibaza ko n'abazajya bamwita Rumariza nta kosa bazaba bakoze. Kuba rero Rumariza uyobora u Rwanda avuga ati nimubazane nta kibazo, azi ko impunzi ziri mu Rwanda, ndavuga impunzi cyane cyane z'Abanyekongo ziri mu Rwanda zihamaze imyaka, zikiri mu nkambi, ubu ibihugu byo mu Burayi bimwe na bimwe na Amerika byemeye kugenda bizakira. Ni ukuvuga ko izo mpunzi ibyo bihugu birazakira kuko mu Rwanda nta buzima zihafite. Ni ukuvuga ko mu Rwanda nta bushobozi buhari buhagije, cyangwa se nta buzima, ntabwo igihugu uko giteye mbese gifite ubushobozi buhagije kugira ngo abo bantu babone ubuzima busanzwe, ubuzima bwatuma mbese izo mpunzi zishobora kubaho neza n'imiryango yazo ikabaho neza. Niba impunzi z'Abanyekongo, ndetse cyane cyane impunzi zivuga ikinyarwanda, ndetse zimwe muri zo abana bazo bakaba baranarwaniye na leta ya Paul Kagame, barayirwaniye banamushyira ku butegetsi, bamwe muri abo bantu barapakirwa bakajya mbese mu bihugu by'amahanga bikabaha ubuhungiro. Icyo ni igitekerezo cyiza kubera ko baheze mu nkambi. Ni byiza ko ibyo bihugu koko bibarwanaho, noneho Kagame akabyirengagiza, we ati nzakira impunzi Isirayeli yanze. Niba udashoboye kwakira neza izo mpunzi zaturutse muri Kongo, ari impunzi munavuga ururimi rumwe, uzazana impunzi ziturutse mu bindi bihugu mutavuga rumwe na mba, noneho uzagira uburyo uzituza mu gihugu, zize zihabe, zihagire ubuzima buzira umuze, zitekane. Ese mu Rwanda impamvu zituma Isirayeli yanga izo mpunzi, mu Rwanda izo mpamvu bazifitiye ibisubizo, kubera ko amategeko agenga impunzi, ndavuga amategeko mpuzamahanga, ayo mategeko avuga yuko umuntu mbese uhunze igihugu cye, akaba ahunze kubera ko afite impungenge z'umutekano muke, impungenge zo kuba yagirirwa nabi n'ibindi bibazo binyuranye, ko uwo muntu afite uburenganzira bwo kwakirwa nk'impunzi, akitabwaho ndetse agahabwa n'ubufasha bwa ngombwa kugira ngo ashobore gukomeza ubuzima busanzwe nk'abandi bose.
ni ukuvuga ko abo bantu bari bahungiye muri Isirayeli benshi muri bo bari bujuje ibyangombwa byatuma bahabwa ubuhunzi. Kuba rero bapakiwe gutyo bakazanwa batabishaka, nubwo bavuga ngo ubishaka bazamuha amadolari 3,500 agende ku neza, utabishaka birumvikana uzahaguruka akajya muri uwo bazashyira muri iyo ndege, kandi n'ikimenyimenyi buriya abantu bose bazabajyana bambaye n'amapingu. Abo bazajyana muri izo ndege zibajyana mu Rwanda, ndibaza ko nta washidikanya ko abo bantu bazaba bajyanywe ku gahato, kuko icyo gihugu bagiye bagihungiyemo. Niba bakivuyemo muri ubwo buryo, si ukuvuga ko ari icyo bahisemo guhambira bakagenda. Bahawe amahitamo agoye. Ayo mahitamo ni ayahe? Emera ujye mu Rwanda ndetse turaguha n'impamba, hanyuma niba wanze urajya muri gereza ufungwe nk'abanyabyaha bose. Ni ikibazo rero gikomeye cyane kubona leta y'u Rwanda igize uruhare muri ibyo bintu byo bimeze nko gucuruza abacakara. Ni ikibazo gikwiye gutera isoni umunyarwanda uwo ari we wese. Ni ikibazo gisaba umunyarwanda uwo ari we wese guhaguruka akavuga ati leta ya Rumariza Paul Kagame, iyi leta irakabije kubona igiye mu bintu bimeze nk'ibyo gucuruza abacakara, cyane cyane n'abantu b'Abanyafurika kimwe natwe. Ni ikibazo gikomeye cyane rwose. Nkabona rero icyo kibazo uko giteye ni ikibazo kizajya mu mateka y'ibintu bijyanye n'itotezwa ry'ikiremwamuntu. Kikaba rero ari ikibazo gikomeye ku munyarwanda, kuko amateka ntaho tuzayahungira, azaba ahari atubwira ati igihe iki n'iki leta yanyu yakoze ibi n'ibi, yagize uruhare mu bintu by'icuruzwa ry'abacakara. Ni ikibazo gikomeye cyane rero kuri bariya bantu nanone bahunze igihugu cyabo bagiye gushaka ubuzima aho bagiye, bamara kuhagera bagatotezwa kugeza ubwo bagiye gupakirwa shishi itabona, bakajugunywa mu Rwanda nk'ujugunywa umwanda. Rero Rwanda ikabakira muri ubwo buryo. Ikindi rero gikomeye, iyo utekereje mu Rwanda, nahoze ndeba amakuru asohoka yerekeranye n'abanyeshuri biga muri za kaminuza, ukuntu babayeho, ukuntu abanyeshuri babayeho, ugasanga abantu badafite aho baba cyangwa se baryama nk'amatungo. Nahoze mbona iby'abanyeshuri bo mu mashuri makuru hirya no hino mu gihugu, ukuntu hari aho rwose usanga abantu babayeho mu buryo buteye isoni. Kuba leta y'u Rwanda idashoboye no kwita ku banyarwanda, cyane cyane n'abivuga iti ni abantu bari muri za kaminuza cyangwa mu mashuri makuru n'ayisumbuye. Leta y'u Rwanda izakira impunzi Israel yirukanye, izituze gute? Ibifitiye ubuhe bushobozi? Ikindi kibazo umuntu yakwibaza, leta y'u Rwanda ifite ubuhe butaka bwo kugira ngo ituze izo mpunzi iho yakira muri ubwo buryo, cyane cyane ko mu Rwanda hari ikibazo cy'uko abanyarwanda ari benshi cyane bacucitse ku butaka butoya, ndetse n'abanyarwanda bari mu gihugu nabo ubwabo bakaba bafite ingorane zikomeye zo kutagira ubutaka no kutagira aho binyagamburira. Ni gute leta y'u Rwanda yakira impunzi zije muri ubwo? Ikindi cya gatatu umuntu yakwibaza, ejo hazaza h'izo mpunzi leta y'u Rwanda igiye kwakira hateye hate? Ni abantu bazaza ikivunge, baze bajugunywe nk'umwanda, baze batabishaka, nta bushake babifitiye, noneho bazanwe mu gihugu nacyo cyahawe udufaranga ntica ntikize, kuko nanone ariya madolari 5,000 leta y'Israel izajya iha u Rwanda kuri buri mutwe w'impunzi, ariya ntacyo avuze. Cyavuga ko abazazanwa muri ubwo buryo bazakizwa n'amaguru, nabo bagahunga u Rwanda, nk'uko benshi mu banyarwanda nabo bakomeje guhunga igihugu cyabo kubera imitegekere mibi, kubera umutekano muke uri mu gihugu, kubera ivangura rihari, nk'uko na bamwe mu banyarwanda bariho bahunga igihugu nabo bazongera bahunga. Ni ukuvuga rero ko ari abantu b'impunzi
bajugunywe mu Rwanda naho bakazahava bahunga bakongera gukwira imishwaro bajya hirya no hino. Kuba rero u Rwanda rugira uruhare muri ibyo bintu ni ikintu kibabaje cyane, aho rwaretse ngo igihugu cya Isirayeli kiganire ku kibazo cy'izo mpunzi n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi rya UNHCR. Noneho u Rwanda rugahitamo iyo nzira y'ubusamo yo kugira ngo rwakire izo mpunzi. Ikindi kandi nabonye muri icyo kinyamakuru kibogamiye kuri leta FPR Inkotanyi igihe nabonye bavuga ko ngo babajije mu Rwanda abashinzwe iby'impunzi n'ibindi, abashinzwe iby'impunzi n'ibindi, bababaza niba mbese niba biteguye kwakira abo bantu, niba mbese gahunda iteye ite kugira ngo u Rwanda rwakire abo bantu. Nabonaga muri icyo kinyamakuru bavuga ko uwa mbere babajije yavugaga ko we atabizi, ko icyo kibazo mbese atakizi, ndetse icyo kinyamakuru cyanibutsaga ko Louise Mushikiwabo, minisitiri w'ububanyi n'amahanga, yigeze gusobanura muri za 2013 ko u Rwanda rwari mu mishyikirano na leta y'Isirayeli nyine bari mu biganiro byari bigikomeza. Ni ukubera ko ibyo biganiro ubu ngubwo byasojwe, ariko bikaba bikiri mu rwego rwo hejuru ku buryo nk'aba babishinzwe, navuga nk'uriya muyobozi mukuru ushinzwe impunzi muri Minisiteri y'Impunzi no kurwanya ibiza, uriya Rwahama Jean Claude, wabwiye nyine kiriya kinyamakuru ko ataramenya ibyo kuzana abo bimukira mu Rwanda, ati nta makuru mbifiteho ngewe. Ni ukuvuga rero muri make ko ubwo bikiri hejuru cyane ku buryo noneho abashinzwe kugira ngo babishyire mu bikorwa, ni ukuvuga niba impunzi zije, impunzi zigomba kugira aho zituzwa, zigomba kugira uburyo zakirwamo. Ibyo byose ni ukuvuga ko ababishinzwe bagomba kubikora, nta kintu na kimwe bazi. Ni ibintu bimeze nk'ibya mafiya, usanga hejuru abantu biyumvikaniye, noneho hasi ugasanga bagomba gushyira ibintu mu bikorwa, nta kintu na kimwe basobanukiwe. Ndibaza rero ko abanyarwanda b'umutima bari bakwiye guhagurukira kurwanya iki kintu, ntibemere rwose ko abandi banyafurika baza kujugunywa mu Rwanda nk'abajugunya umwanda. Ni ikibazo gikomeye cyane, mbese tugomba kwishyira mu mwanya w'abandi tukibaza tuti abanyarwanda, cyane cyane ubwo ndavuga nk'abagize leta y'FPR Inkotanyi, abenshi babaye impunzi baturutse mu buhungiro mu gihugu cya Uganda, hari n'abandi baturutse mu gihugu cy'u Burundi, n'abaturutse muri Congo, cyangwa n'abandi baturutse hirya no hino ku isi b'impunzi, bari impunzi bakaba bari mu butegetsi. Kubona rero nabo bibagirwa ko nk'icyo gihe bari impunzi muri ibyo bihugu babagamo, iyo bahambirwa bakajya kujugunywa mu kindi gihugu, barabitekerezaho iki mbere yo kuvuga bati tugiye kwakira izo mpunzi Isirayeli iriho iki? Ni ikibazo gikomeye cyane kigaragaza ko nyine abanyarwanda ko kuba baruze atakarabye. Ni ukuvuga ko inyuma bagira ngo bibuke nabo aho banyuze, barebe amateka yabo, banarebe ko banibuke ko nabo ubwabo n'imiryango yabo iyo bahambirwa bagakorerwa nk'ibyo, bibaza icyo kibazo ingaruka zari kugira ku mibereho yabo n'ababo, bibaze ingaruka mbese zari no kuza ku gihugu ubwacyo. Noneho batekereze mbere yo kuvuga ngo bagiye kwakira impunzi ziriho zirukanwa n'ibihugu byifite. Bwana Yozefu Ngarambe, ninatendanye ijambo nyundi basubije murakoze. Ugize neza ahubwo kuko ndagushimiye cyane ukuntu rwose ibyo bintu ubivuze ku buryo busesenguye, ku buryo bwumvikana. Wa wundi ati kwihesha agaciro kwawe ni komedi Ndovari Sankara Calixte, undi ati Rwabujindiri rurya akaribwa n'akataribwa, Rwabujindiri rurya ntiruhage rukarya akaribwa n'akataribwa. Ndabona Musonera asa n'uwabonetse. Jonathan Musonera, niwe uriho unyumva, nagira ngo ufate mikoro usuhuza abari batwumva, noneho dukomeze ikiganiro. Jonathan, mikoro nenda kumva neza cyane. Okay.
urakoze kumfungurira mikoro, nari nagerageje nakumvaga wowe ntunyumve. Reka mbanze rero nanjye nshimire bagenzi bacu baje muri iki kiganiro dufatanije, nawe kandi ngushimire, kandi nsuhuye abakunzi bacu badukurikiye kuri iyi radiyo kugira ngo baze dufatanye. Reka no gutinda kubera ko ikiganiro cyatangiye, ubwo wakomeza Joseph. urakoze cyane. Nagira ngo Blaise rero niba uriho unyumva ufungure uvane muri mute noneho ugire nawe icyo uvuga. Uherutse kujya kwigaragambya wamagana ubucakara bw'abirabura muri Libya, ariko rero urumva ko ubucakara buri n'iwacu, kandi rero mu by'ukuri icyo kibazo cya traffic cyo gucuruza abantu gisanzwe kiri mu Rwanda. Leta zunze ubumwe za Amerika zisanzwe zikora raporo zitunga agatoki u Rwanda ko harimo abanyarwanda bacuruzwa mu mahanga ndetse n'abandi bo mu bundi bwoko bacuruzwa mu Rwanda. Mu yandi magambo rero, iya ngoma ya FPR-DMI mu bucuruzi bw'abantu nka biriya bya Tipo na barumariza irakataje. Ijambo ni ryawe rero muri Libya, wenda naho ntibyakubuza kuhakomozaho, ariko nkaba wundi wavuze ati mbere yo gukura akatsi mu ijisho rya mugenzi wawe jya ureba umugogo uri mu ryawe. Iwacu hari umugogo ukomeye cyane, ukomeye kabone n'ubwo ikibazo cyo muri Libya giteye isoni, rukoza soni, ndetse mwabaye benshi bo kujya kucyamagana. Ndagira ngo tuze kukigarukaho mu kanya, ariko ubanze wenda ugire icyo uvuga kuri buriya bucuruzi bw'iwacu mu Rwanda bw'urukoza soni. Ijambo ni ryawe Blaise. ibibazo by'irondakoko bikomeye.
kwigira kwihesha agaciro n'ibindi nk'ibyo yemera gukorana n'igihugu gisuzugura abirabura kibatesha agaciro bigeze aho ngaho kugeza n'aho kibikira nyine nk'ikikiza imyanda nk'uko twakunze kubivuga ni ibintu biteye sinabona amagambo mbivugamo kubera ko iki ni icyasha kizakurikirana u Rwanda n'abanyarwanda mu bintu byose bisigaye biri imbere yacu kuko nk'uko bivuga mu kanya ubu ngubu u Rwanda rugiye kuzandikwaho amateka ko rukorana n'igihugu cya Israel mu kugurisha abanyafurika ntabwo ari ibintu bikwiriye nuko ngarutse rero kuri Libya nk'uko byumvikanye ejo bundi kuwa gatandatu twakoze imyigaragambyo nyine imbere ya ambasade ya Libya twari benshi cyane twari tugeze ku bihumbi 6 yo kwamagana ibikorwa byo kugurisha abirabura muri icyo gihugu byumvikane ko abo birabura n'abirabura bafatwa ku ngufu bagashyirwa muri za kaje sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda mu rudanda rw'ibyuma nk'uko kera twageze twororera inkoko mu ndandi bakagurishwa nk'uko ibijumba bigurishwa ihene zigurishwa ibintu nk'ibyo bakabajyana no ku isoko rwose bakajya baciririkanya amadolari 300 amadolari 400 gutyo ngo uyu nguyu afite imbaraga uyu ashobora akazi k'ingufu rwose ni mwongera igiciro ku isoko ngo rirema kabiri muri Libya mu ahantu rwose hegeranye na Tripoli murwa mukuru kabiri mu kwezi iryo soko kumenya nuko ibintu bibera muri Libya ari nk'akamenyero k'abarabu nibo batangiye ubucuruzi bw'abantu mu kinyejana cya 7 aho isilamu itangiye kwikwirakwiza ku isi isilamu igeze muri Afurika imaze gufata Misiri niho
zirundanyemo bihishe inyuma ya onu maze kuva onu yagera muri afurika guhera muri za kongo muri za 60 na kangahe onu nta kintu nta na rimwe ikemura ibibazo byo muri afurika ahubwo aho ibibazo biriyongera kandi bitarangira uko bo babyifuza ni ukuvuga abazungu ku buryo dushobora ubu ngubu kuba turi mu ntangiriro zo kongera gukoloniza afurika muri makeya ibyo kandi abazungu bakanabyifashishamo murabona ko bagenda bahitamo ibihugu bimwe na bimwe bishobora kubibafashamo nk'u rwanda ruri mu bihugu mu byagezwemo byo gufasha abazungu kwigarurira kariya karere k'iwacu bivuga ko niba umunsi bamaze kuhashinga ibirindiro rwose byamaze kwizera neza ko akarere bakigaruriye gusa icyo gihe natwe bizaduhindukirana badufate n'abandi igihugu cyacu cyafashije kugira abacakara bivuga ko ni ibintu tutagomba gufata tujijetsi muri makeya ni intambara ku birabura ikomeza kubera ko ntabwo yigeze irangira kuva abazungu nyine n'abarabu batera afurika abarabu batangiye gutera afurika muri icyo kinyejana cya karindwi ariko na mbere yaho bari baragerageje murazi ngiri afurika ya ruguru yose muri za tunisiya muri za maroc muri za mauritanie kugeza nyine muri iki kinyejana cya karindwi nta mwarabu wahabaga abirabura bose abirabura bose bahinduye hepfo kubera abarabu bamaze kubigarurira abazungu rero nabo bateye mu kinyejana cya 17 ari guteguranwa kugira ngo nabo bigarurire igice gisigaye cy'afurika iyo ntambara rero yashoboye kuri afurika ntabwo yigeze irangira n'uyu munsi iracyakomeje urumva nubwo yabaye nk'irusha ariko ubu ngubu irimo kongera kubyutswa cyane cyane ko hariho n'ibibazo by'ubukungu kandi ubukungu bwinshi bw'isi bukaba ubwinshi bw'ikitsindagiye muri afurika barimo kubura rero iyo ntambara kugira ngo mbese base nabo bigarurira afurika bivuga wenda ko bazaza bakongera bakayituramo kubera ko bafite abantu bigaruriye b'abacancuro barimo n'igihugu cyacu barimo murabona ibyabaye ejobundi muri cote d'ivoire biriya byose ni strategy nyinshi bafite zinyuranye bagenda bakoresha kugira ngo bigarurire igihugu cyacu biriya bintu twamaganye muri Libya ni ibintu tugomba guhagurukira kubera ko ejo bizava muri Libya bijya mu kindi gihugu nituramuka tubifashe tureretse gutya nabwo n'abahagarariye aho ngaho wenda ubwo urakoze cyane Blaise urakoze cyane kandi ngushimire kuba warafashe iya mbere ukahagarika byose ukavuga uti tereka tujye kwamagana biriya bintu tugomba no kwamagana ibya Kagame kuko Kagame ni umucanshuro mu by'ukuri ibyo byose biterwa n'iki afurika ntikennye afurika ikeneshejwe n'ubutegetsi bw'abantu bemeye kuba ibikoresho twagize abishe ba Mumumba bishe ba Sankara bishe bandi bose bari ibikoresho by'abampatsi ibihugu batera ubukene muri turiya turere twose ingoma z'igitugu zikorera abampatsi ibihugu nizo zateye ubukene zituma abana b'ibyo bihugu babura amajyo bajya kwangara noneho bagafatwa n'abo bagome Jonathan Musonera rero kimwe mu bikoresho cyane byo bituma Afurika icakara ni harimo intambara Paul Kagame ari mu baziteza cyane ndetse akajya kugurisha n'abana b'u Rwanda batoya abajyana mu rupfu ku nyungu ze none rero mu gihe babaye bamubujije gato bati Kongo gabanya amatwara
ariho aracuruza abandi, nta soni agira, ni rwabuze isoni ku mugani. Ijambo ryawe Jonathan. urakoze bwana Joseph. Reka nshimire bagenzi banjye bambangirije ibisobanuro bikomeye cyane baduhaye kuri iki kibazo kijyanye n'icuruzwa ry'abantu, cyane cyane kuri iki kibazo kirebana n'impunzi z'abanyafurika ziri muri Israel ishaka kohereza mu Rwanda, zahungiyeyo zituruka muri ibi bihugu bya Eritrea na za Somalia n'ahandi, na Somalia na Eritrea. na Eritrea, yego. Izi mpunzi ubundi zahunze ibihugu byazo, kandi zihunga ibihugu byazo ziva muri Afurika zihungiye muri Israel, bakagombye gusubizwa mu bihugu byabo nimba babona ubwo buhunzi batabukwiriye. Ntabwo bakagombye kujugunywa nk'abajugunya umwanda nk'uko mu by'ukuri mu ncamake y'ikiganiro wabisobanuye. Ikibazo gikomeye kirahagana he? Ikibazo gikomeye kirahagana aho Perezida Kagame na leta ye bemera kwakira abantu bagurishwa. Niko kugurishwa kuko batanze ikiguzi kugira ngo abo bantu bakirwe. Ukibaza rero, ese Kagame ni muntu ki? Ese abo bakorana nabo ni bantu ki bemera muri iki kinyejana kwakira abantu, kwakira ibiguzi, kubagurano bagurishwa, abanyafurika bagurishwa ku banyafurika bagenzi babo? Aha niho wakwibaza, ese Kagame yaba afite ubumuntu buhe? Ese mu by'ukuri iki kibazo we acyumva ate nk'umuntu nawe ubwe wabaye impunzi, kugira ngo yemere kwakira ibiguzi mu gihugu azi neza ko gikennye, azi neza ko gifite izindi mpunzi nk'uko Sixbert yabisobanuye. Hari impunzi z'abanyekongo, hari impunzi z'abarundi, abo bose bafashwe nabi mu Rwanda, bamerewe nabi mu buzima bugoye, ndetse n'abanyarwanda ubwabo mu gihugu cy'u Rwanda. Nk'uko mubizi, u Rwanda ni igihugu gitoya n'ubundi gisanzwe gifite ibibazo by'imibereho y'abaturage babo. Noneho wakwibaza ese Kagame yakiriye aba bantu, aremera kwakira izi mpunzi? Uretse ko numva agiye atari n'impunzi, kuko impunzi niturutse mu gihugu cyayo ikaguhungiraho, aba ni abagurane. Kubakira mu by'ukuri ni ukugaragaza ubunyamaswa. Icyo akeneye ni aya mafaranga, ubundi nibaza nibashaka bazapfe, ibyo ntibimureba, kuko ni ibisanzwe kuri we. Ibihugu byinshi bituranye n'u Rwanda, harimo Kongo, harimo Burundi, harimo Uganda, harimo Tanzania. Ibi bihugu byinshi bifite abantu bagiye bahungira mu Rwanda, cyane cyane kandi biturutse ku manyanga y'intambara Kagame yagiye ateza muri ibyo bihugu by'ibituranyi. Ugasanga, reka dufate urugero nka Kongo, aho yateza intambara mu by'ukuri nk'uko mubizi inshuro zitari imwe kuva muri 1996 kugeza ndetse uyu munsi. Impunzi zihari z'abanyekongo mu Rwanda uko zifashwe nabi, zimwe zagiye zitoka zihungira i Burundi no muri Uganda. Murebe impunzi zahunze muri kiriya kibazo yateje mu Burundi, izahungiye mu Rwanda ubu babagize imbohe, babategeka ko bagomba kujya mu ntambara kurwanya i Burundi. Abenshi bagenda birukanka basubira i Burundi. Ibyo byose ni ingero zikwereka ko kuri Kagame nta gitangaje, kuko nta kubaha ikiremwa muntu muri we kubamo. Icyo areba mu by'ukuri ni ubucuruzi
bw'amafaranga aho bwaba buturutse hose, bwaba ari ukugurisha abantu, bwaba ari kugurisha n'ibindi bitagurishwa by'ibiyobyabwenge cyangwa n'ibindi, we mu by'ukuri icyo areba ni amafaranga. Agaciro k'umuntu kuri we ntacyo kavuze, kuko yamennye amaraso menshi, yicishije abantu benshi. Bityo rero bikaba no kwakira aba bagurano bavuye muri Israel ntabwo kuri Kagame cyangwa se no kubafatanya nawe hari igitangaza gihari. Ahubwo twakwibaza tuti ese ibi bifite ingaruka ki ku Rwanda no ku Banyarwanda, bifite ingaruka ki ku karere, mu karere ka Afurika? Kuko ntabwo si ubwa mbere bugeze no kubikomozaho. Abanyarwanda bari basanzwe banagurishwa no muri ibi bihugu duturanye, cyane cyane abana b'urubyiruko, abasore n'inkumi bakoreshwa mu rwego twakwita uburaya cyangwa se ubundi bucakara bushingiye ku gitsina. U Rwanda na Amerika barabibareze kubera ubwo bucuruzi buteye butyo. Noneho wazamuka ukareba muri Afurika, mu by'ukuri reba muri Libya, muri iki gice cya kabiri nabyo babikomojeho, nk'uko abanyamakuru ba CNN babishyize ahagaragara, bashyira amashusho berekana uburyo abantu bo muri Libya bagurishwa. Ukibaza koko ibi bihatse iki, birerekana iki cyane cyane kuri Afurika? Ese Abanyafurika ni ukuvuga ngo ntabwo bubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu aho bava bakagera? Mu by'ukuri ni ibintu ku bantu bafite ubumuntu dukwiye guhaguruka tukamagana, tukatabariza aba bantu, baba ari aba bashaka koherezwa mu Rwanda, tukabyamagana, kuko ntabwo igihugu nka Israel gikwiye gukora amarorerwa yo kugurisha abantu bagihungiyeho ngo babajyane kujugunya mu Rwanda, cyane ko mu Rwanda naho nta buzima buhari, n'abahari bahunga igihugu buri munsi. Ikindi mbona gishoboka nanone ni ukwamagana ubu bucakara bwo kugurisha abantu muri Libya bukomeje kugenda buba agahomamunwa, cyane cyane mu mujyi wa Tripoli, aho bagurisha abo bantu kandi bakabagurisha ari abantu banakomoka no mu bihugu by'ibituranyi, nk'uko twabibonye harimo abo muri Nigeria, Senegal na za Gambia. Ibi rero byose bikaba bigaragaza neza ko Afurika ifite intege nkeya mu kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Nkaba ntari butinde wenda mu bisobanuro byinshi, kuko abambanjirije basobanuye mu buryo burambuye ubu bucakara. Nkabagiye nasoza mvuga ko dukwiye guhaguruka tukamagana cyane, twivuye inyuma cyane cyane kuri iri zanwa ry'izi mpunzi ziva muri Israel zijya mu Rwanda, kuri ubu bucakara buri muri Libya bugurisha Abanyafurika, ndetse no kwamagana n'igurishwa ry'abana b'abakobwa n'abasore mu ishorwa ry'ubusambanyi bikorwa n'u Rwanda mu bihugu duturanye. Naba ngusubije ijambo Bwana Joseph. Urakoze cyane Jonathan. Nagira ngo ngaruke gato kuri Sixbert watangiye uvuga nyine buriya bucuruzi hagati ya Kagame n'ababereye mu by'ukuri umucanshuro. Yatangiye kubyerekana, aragenda nako satangiye ntawe utari ubizi, ariko aragenda atera indi ntambwe mu kwerekana rwose isura mbi, mu kwerekana ko ameze nk'abantu bakera, kuko burya ubucakara ntibwari kushoboka iyo hataza kubaho abategetsi b'ibisahiranda b'abirabura muri Afurika y'inyirabura bagurishaga abo bahuje uruhu, bakabafata bunyago bakajya kubagurisha ku nyungu zabo. Nibyo rero Kagame akora mu by'ukuri nk'ibyakorwaga n'abo bantu bari bameze gutyo.
amahirwe twari twaragize mu Rwanda nta kugurisha abanyarwanda kwari kwarabaye, kubera ko hari byinshi byo kunegura mu mateka yacu, ariko muri rusange nagira ngo uze no kubyibutsa 6BR. Akandi kantu ni uko hagati aho ngaho mu gihe Kagame ku mpamvu z'inda nini no kutiha agaciro rwose no kutiyubaha ariho akora buriya bucuruzi, ni nako ariho ajujubya impunzi z'abanyarwanda. Muzi amafaranga n'imbaraga nyinshi yakoresheje kugira ngo abanyarwanda bahunze ubwicanyi bwe, bahunze igitugu cye, kugira ngo nyine babure stati y'ubuhungiro. Ibyo rwose yabishyizeho imbaraga zidasanzwe, imbaraga za kidayimoni. Ariko rero hari indi nkuru ngira ngo ugomba kuba nawe yakugezeho 6BR, aho ambasaderi w'u Rwanda muri Brazzaville witwa Jean Baptiste Habyarimana, Dr Jean Baptiste Habyarimana, yanditse ibaruwa yandikira guverinoma y'abanyekongo avuga ati rwose abanyekongo tubanye neza, twakoranaga neza, atari ko muherutse kubyonona mu ijambo impunzi z'abanyarwanda mu gihe ari twe tugomba kuvuga twenyine. Ibyo bintu byaba bitakugezeho 6BR. Mu yandi magambo rwose ubugome bw'iriya leta ya FPDMI ntibugira umupaka. Ijambo ryawe. Murakoze bwana Zifungarambe, ndagira ngo nanashimire kandi ibiganiro byiza cyane bimaze gutangwa na Blaise Nicyo Ribera. Sanze afite yarasesenguye cyane amateka ya Afurika n'Uburayi n'ukuntu intambara abazungu bakorera abanyafurika n'ubu igikomeje, ikaba igenda ihindura isura ariko ikaba igikomeje. Byazaba byiza dukoze n'ikintu cyo gusesengura wa mugani n'amateka y'ibintu byinshi cyane tubona mu Burayi kandi bikaba bikomoka muri Afurika, ariko abazungu bakaba bakora uko bashoboye kose kugira ngo bazimangatanye aho bikomoka, kugira ngo mbese berekane ko abirabura nta cyiza cyabaturukaho. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Nizera ko tuzakoraho ikiganiro, kandi ko muri icyo kiganiro na bwana Nicyo Ribera mbese akazatuganira kuri ibyo ngibyo. Ndagira ngo nshime kandi na Jonathan Nsonera isesengura ryiza akoze kuri ibibazo twavuze, hanyuma nkanasubiza bimwe mu byo nibuka mu byo mumaze kumbaza. Icya mbere hari Rwanda ubundi ntabwo bari barigeze bacuruza abacakara mu mateka. Mu by'ukuri abantu niko babikekaga kugeza ubwo bikozweho ubushakashatsi. Ndibuka ko hari umutegarugori witwaga Eugenia, ntabwo nibuka irindi zina rye, yigaga muri universite muri kaminuza y'u Rwanda Nyakinama, yanditse igitabo ku icuruzwa ry'abacakara mu Rwanda, yerekana ko mu Rwanda nubwo ubwo bucuruzi butakwiriye igihugu cyose ariko ko bwahageze, ko abitwa ba Tipo na ba Rumariza n'abandi bagiye bohereza intumwa zabo mu Rwanda gushaka abacakara, hanyuma hakagira abantu bagurishwa bagatangwa nyine muri bwa bucuruzi bw'abacakara b'abirabura bwabayeho muri biriya binyejana twavugaga. Ni ukuvuga ko no mu Rwanda byarahageze nubwo bitabaye byinshi cyane, kandi naho icyo gihe bihagera nabwo uburyo byakozwemo hari benshi cyangwa bamwe mu butegetsi babigizemo uruhare. Kuba rero na Kagame nawe akora nk'ibyo ngibyo ntaho ataniye n'abatekereza batyo, ntaho ataniye n'abandi baruvumwa bo muri Afurika hirya no hino bagiye bagurisha abaturage b'ibihugu byabo kugira ngo babone ayo maronko. Ubu ngubu ariho arakira amafaranga kugira ngo yakire abo ngabo igihugu cya Israel kirukanye. Ejo umunsi yongeye gukenera andi mafaranga, ntazabura ko n'abanyarwanda bibaye ngombwa akabona ababagura, ndibaza ko nabo yabagurisha. Kandi n'ibiriya mpamvu, ndibuka ko mu minsi ishize nigeze kumva ko u Rwanda rwariho rusaba yuko ngo abanyarwanda bamwe bakwira mu gihugu cya Congo Brazzaville
bakajya gukorayo iby'ubuhinzi kubera ko abanyarwanda iby'ubuhinzi barabishoboye, bakajya gukora iby'ubuhinzi kubera ko mu Rwanda nta masambu ahari. Noneho muri icyo gihe u Rwanda ruho ruvugana n'icyo gihugu rwiga ku kibazo cy'ukuntu bamwe mu banyarwanda bajyayo bahimukira kubera ko ho hari ubutaka n'abaturage bake, noneho u Rwanda rukaba ruriho rwakira abantu bandi kandi ari n'abantu baje ari imbohe mu by'ukuri, ari abantu bajugunywe n'igihugu cy'amahanga, u Rwanda rukabakira gutyo gusa bitabanje no kubahagararaho, ahubwo ngo rubarwanire rubarengere, bwumve ko abo bantu ikibazo cyaba ari ikibazo gikomeye cyane cy'ikiremwamuntu kigomba kwitabwaho. Ni ikibazo gikomeye kigaragaza ko ubutegetsi dufite mu gihugu cyacu ari urukozasoni. Ni urukozasoni kandi koko twitegure ko amateka ya Afurika, amateka y'isi azatubaza icyo kintu. Mwakomeje no ku kibazo mumbaza niba narumvise ibaruwa yanditswe na Dr Jean Baptiste Habyarimana, ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cya Congo, cya Repubulika ya Congo Brazzaville, aho yavugaga ati umubano wari mwiza ariko mwarawangije muha ijambo impunzi kandi hari leta ariyo mugomba kuvugana nayo. Ni urukozasoni nyine, birumvikana yuko leta y'u Rwanda umuntu w'impunzi imufata nk'umwanzi wayo, umuntu w'impunzi w'umunyarwanda leta ikomeje kumufata nk'umwanzi, igomba gupfuka umunwa, igomba kubuza amahoro, ndetse murabizi ko abenshi mu bakora politiki bahigwa hirya no hino, ndetse bamwe barishwe, abandi barakomerekejwe kubera ko leta y'u Rwanda igenda iba yangiza amasura yabo mu bihugu abantu bahungiyemo. Ni ikibazo rero gikomeye kigaragaza ko iriya leta y'u Rwanda ari leta kuko itazaha amahoro umunyarwanda aho yaba hariho hose. Ni ukuvuga haba mu gihugu ni ukwemera ukajya nyine ukaba ku ngoyi ya leta ya FPR-DMI, ukizihirwa kuri iyo ngoyi ukicecekera ugatuza, wahunga iragukurikirana, ku buryo mbese icyo kintu cy'ubwoba kiri mu banyarwanda mu gihugu iyo leta ya FPR-DMI ishaka cyangwa se imaze no kugikwiza no mu mpunzi hirya no hino. Kandi tujya tunabibona ko no mu myigaragambyo rimwe na rimwe hari abayijyamo banahisha utuntu mu maso kugira ngo batagaragara, bakemera bakahajya kubera ko bazi ko icyo abantu bigaragambiriza ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye cyo gusaba ubwisanzure mu gihugu, gusaba demokarasi mu gihugu, gusaba ukwishyira ukizana mu gihugu, no kwamagana ingoma y'igitugu ya Rumariza Paul Kagame. Icyo abantu bigaragambiriza ni ikintu kiba gikomeye. Umuntu akaza akaba ahari ariko akavuga ati amaso yanjye cyangwa mu maso yanjye ho kugaragara, aho kugira umenya ko ari jyewe. Kuba nyine icyo kintu gihari nyine bigaragaza ko leta ya FPR Inkotanyi ari leta kuko yagica, ituma n'uwayihunze aho ari akomeza kuvuga ati izankurikirana cyangwa se izangirira nabi. Leta igirira nabi abaturage bayo nta leta ibirimo, ni amaburakindi, ni leta ibimeze nk'iyabacanshuro. Niko iriya leta ya Rumariza Paul Kagame. Ndagushimiye cyane. Mu kanya rwose tugiye gusoza kino kiganiro, ariko mbere yo kugisoza nagira ngo tuvuge gatoya kuri Zimbabwe, ku bibazo bya Zimbabwe. Muzi ko uriya mukambwe Robert Mugabe ufite imyaka 93 akaba ari umuperezida ku isi, ufite imyaka myinshi cyane, akaba yaravuze ko ashaka no kuzagumaho akarenza n'ijana, ndetse akaba yari mu nzira zo gusigaho umugore we Grace Mugabe. No kuvuga umugore yashatse, mu by'ukuri yamushatse officiellement, yamushatse ku buryo bw'amategeko muri 1996,
ariko mu by'ukuri yari yamaranye igihe bamaze kubyarana na kabiri, kuko umwana wabo wa mbere babyaranye Bona Mugabe yavutse muri 1990, biyaza gushyingirwa muri 1996. urumva ko bari bamaranye igihe kandi yagize n'igihe cyo kumutwita mu by'ukuri. Ni ukuvuga ko yabyaye abana babiri kuri Grace Mugabe wari ufitwe n'undi mugabo witwaga Stanley Goreraza, akaba yari umuliyetena koloneli mu ngabo zirwanira mu kirere. Amutwara nyine uwo mugabo w'umuofisiye mukuru wo mu ngabo zirwanira mu kirere ukinariho, ndetse nawe bari barabyaranye umwana umwe na Grace Mugabe. uwo mwana aracyariho, anakorera nyina mu bintu nyine bashimuse by'amafamu bikaze cyane. Grace Mugabe rero abaye mu by'ukuri nk'uhiritse umugabo we n'ubundi ntacyo yari agishoboye, ariko ejo bundi yakoze ikosa ryo gufungura inzira nyine ngo Grace Mugabe azaba ari umusimbura. Noneho igisirikare cyari gisanzwe nyine gishyigikiye rwose Robert Mugabe, cyane cyane ko gitegetswe n'abantu bakoranye urugamba rwo kubohoza igihugu cyabo. Ibyo bagezeho mu mwaka w'1980 bagahirika rwose, bagashaka buhake leta y'uwitwaga Yana Smith, murabyibuka. Gusa rero bagakomeza bagerageza rwose kubaka igihugu, ndetse bakabana n'abazungu igihe kitari gito, babana neza imyaka hafi 10. ariko Robert Mugabe ku mpamvu zimwe zumvikana izindi zitumvikana, akageza aho akangana n'abazungu bikomeye, akabambura ubutaka, akabukwiza nyine muri abo ngabo bakoranye urugamba. Ariko ubukungu bw'igihugu muri icyo gihugu cyari gisanzwe rwose ari ikigega cy'akarere kose, kigacupira kigasubira inyuma, ubukungu bukagwa, kugeza aho umuntu yavuga ko rwose Rhodesia yarigeze aho umwanzi ashaka, kuko kuva muri 2009 ntibafite n'ifaranga. Mu by'ukuri ntibafite n'ifaranga, kuko ifaranga ryabo ryari rigiraga ikintu bita inflation, guta agaciro. Ibi birenze urugero, tuvuga amazayire ntabwo byari bihuye byawe muri Zimbabwe. n'amahano. Icyo gihugu rero cyari kigeze habi. Gusa rero ntawakwibagirwa amateka ya mbere ya Robert Mugabe, kuko yabohoje igihugu cye. N'umuntu wakoze urugamba rwose rukomeye yabohoza igihugu cye. Yari yashatse umugore wa mbere w'umunyaganiya witwa Sali, aza kuzira indwara. Azize indwara hagati aho ngaho nyine nibwo yafashe uwo wundi wahoze ari umusekreteri wenyine uwo Grace Mugabe. Grace Mugabe akaba yarazwiho kuba gukunda ifuraha, gukunda amafaranga menshi cyane mu gihugu gikennye, nyine agapfusha ubusa, nyine agasesagura, kimwe n'abana babyaranye na Robert Mugabe, ndetse n'uwo wundi yabyaranye n'uwo mugabo we wa mbere. N'abantu babasesaguza nyine birazwi, biraha birirwa mu ifuraha mu gihugu nyine gikennye. Na Grace Mugabe ngo nyine rwose bamuhemba amazina menshi cyane yo kwerekana yuko ari umusesaguzi kabuhariho. Umugabo rero ejo bundi yakorewe kudeta hari kuwa gatatu tariki ya 14 ijoro ryo ku 14 rishyiro rya 15, akorerwa kudeta kabiri nubwo abasirikare babikoze gipfura, batanashaka yewe ko avamo mu buryo bw'urukozasoni. Ariko rero birasa nkaho bishyira ikimbaraga, kuko ejo nyuma y'imyigaragambyo ikomeye cyane, Robert Mugabe yari yarasezeranye ko ngo ejo azavuga kuri televiziyo y'igihugu ko yeguye. Gusa rero ibyo byose byabaye, ndetse ishyaka rye ZANU rimaze kumukura ku perezida bw'iryo shyaka, ndetse bumaze no kumwirukana ku ishyaka, bumaze no gukura umugore we Grace Mugabe ku mwanya yari afite ukomeye cyane wo gutegeka abategarugori bo muri iryo shyaka, ndetse banamwirukana mu ishyaka. Nyuma y'amasaha makeya uwo mugabo yabaye nk'utabyumvise, bamuhaye mikoro, bamushyize kuri televiziyo y'igihugu, aravuga ngo rwose ngo nzayobora inama mu kwezi kwa 12, ngo nzayobora kongere. Kandi kongere y'abamwirukanye, kongere atakiri na membre. Mu yandi magambo rero yakoze ikintu cyitwa gucanganyikirwa, agiye kuvaho nabi, agiye gusaza nabi, dore ko bari bamuhaye kugeza uyu munsi saa sita zo muri Zimbabwe ni kimwe na saa sita zo mu Rwanda. Bari bambwiye kugeza saa sita iryo shyaka rye ko ni natava ku butegetsi, nadasezera ku neza, bazatangira ikintu bita destitution, impeachment, bagatangira nyine procedure, bagatangira
inzira z'amategeko zo kumukuraho. Uko nabyumvise, uko nabisomye, iyo saa yageze, abadepite bakomoka mu ishyaka rye kandi nibo biganje nyine mu nteko ishinga amategeko, ku gicamunsi bari mu nama nyine yo gutangira iyo procedure ya impeachment ya destitution yo kumukura ku butegetsi binyuze mu nzira z'amategeko. Hanyuma ejo hazaba noneho inteko ya bose, ni ukuvuga irimo n'abadepite bava mu yandi mashyaka, ikore motion itangira icyo gikorwa nyine cyo kumukuraho. Mu yandi magambo, umuntu wari umukambwe, yego yabaye n'umunyagitugu nyuma bikomeye cyane, aba iciro ry'imigani ku mpamvu zinyuranye, ariko rero yari afite n'abakunzi benshi bibukaga cyane cyane mu mateka yakomeye yo guhirika ingoma y'abagashakabuhake y'aba Ian Smith y'Abongereza, n'urugamba yakoze. Ibyo byose abantu benshi bari bakibyibuka. Kandi rero nubwo yari umunyagitugu, ntabwo ari umunyagitugu wanzwe nk'uko abanyagitugu nka Kagame banzwe, kuko imbere mu gihugu yari agifite ibyo ari byose abakimukomeyeho, ndetse n'icyo gisirikare nticyashaka kumwirukana ku buryo bukojeje isoni. Ikindi cyo ibihugu baturanye byose benshi baracyamwibuka neza, kabone nubwo bazi uko ubuzima bwamuhinduye, cyane cyane imyifatire y'umugore we. Robert Mugabe rero nawe ari mu bantu bateye ibibazo kubera gutinda ku butegetsi. Yari bumaze imyaka 37 yose, ubaze guhera muri 80 nyine ajya ku butegetsi. Ibyo byose rero akaba yakozemo ibyiza, ariko akageza akabisibisha nyine igitugu no kwihambira ku butegetsi, ibyatumye abanyazimbabwe barenga miliyoni bahunga. Bamwe bakaba barirwa muri Afurika y'Epfo, ndetse bamwe bavuga muri miliyoni zirenze 2, ariko bari muri Afurika y'Epfo ubwo barenze miliyoni. Nagira ngo rero Sixbert ufata ijambo mu magambo make cyane, kuko twanarengeje cyane, ugana gusoza. Ijambo ni ryawe Sixbert. Biryoha bisubiyemo, urakoze cyane. Iki kibazo kirakomeye cyane cyo muri Zimbabwe, twari dukwiye kugiha umwanya uhagije, kuko uzagishakira umwanya. Yego, none ubwo tugiye kugihushura ntacyo ndagira icyo nkivugaho, kuko nakurikiye ibibazo uko bimeze muri Zimbabwe muri iyi minsi, ukuntu ingabo zafashe ndetse zabwiye Perezida Mugabe ziti sigaho, egama igihugu kukigira akarima kawe. Noneho Perezida Mugabe nawe akanga kurekura. Ikigaragara ni uko nabonye ko ishyaka rya ZANU-PF ryashyizeho undi muyobozi, uriya Emmerson Mnangagwa, kugira ngo asimbure Robert Mugabe, kandi akaba ari umuntu n'ubundi wari icyegera cye imyaka myinshi cyane. Ni umuntu bafitanye amateka maremare, ku buryo umuntu yanavuga byakozwe ari byiza ari n'ibibi. Abo bayobozi bombi bari kumwe, bari fata n'urugi. Ikibazo rero hanini kikaba cyaratewe n'uko Robert Mugabe yashatse kwigizayo uwo mugenzi we bari bamaranye imyaka n'imyaniko, kugira ngo yimike umugore. Ibyo rero nibyo byatumye nyine ibintu byose bisubira irudubi, kugeza ubwo ingabo zigiye Mugabe ziti nudasigaho ibintu ntabwo dutuma bikomeza gutya. Ingabo zirahaguruka. Icyo mbona cyiza hariya, kuba ingabo zihaguruka zikavuga ziti ibi ntabwo ari byo, ntabwo igihugu cyahora ku gitugu ubuziraherezo. Kiriya ubundi ni ikintu cyiza cyo kugira ngo ingabo z'igihugu koko zivuge ziti turarengera inyungu za rubanda. Kuba izo ngabo zinavuga ziti amashyaka nareba ukuntu igihugu kigomba kuyoborwa, nacyo ni ikintu cyiza, kuko ingabo, nubwo ingabo akazi kazo ko kurinda igihugu kari gakwiye kuba ko kurinda igihugu, ariko nanone igihugu iyo kibyariye mbese nk'iyo umutegetsi w'igitugu
ashatse kugira igihugu akarima ke. Ingabo nizo zifite ibikoresho byo kugira ngo zibe zamugamburuza mu gihe yimye rubanda ijambo ryo kugira ngo bavuge bati ibi si byo. Kiriya gikorwa rero cyo kugira ngo Mugabe abe yicaye aruhuke, dore ko anakuze cyane, kugira ngo abe yicaye aruhuke, kiriya gikorwa ubwacyo ntabwo ari kibi. Icyo duhanze amaso ni uko ingabo koko zikomeza kuba ingabo z'igihugu, Rwanda, abayobozi bazo ntibashake kugira kubikuramo imyanya ngo usange ari bo ahubwo bagiye gufata ubutegetsi bw'igihugu. Kuba haterwa intambwe zituma noneho abapfukiranwe muri Zimbabwe, ndavuga abanyapolitiki, amashyaka ya politiki ndetse n'abari mu butegetsi bwa ZANU-PF, kuba haba ibiganiro hagati yabo bose bakareba ukuntu igihugu kigomba gutegekwa, hakabaho demokarasi isesuye, hakaba amatora yo gusimbura Mugabe mu buryo bugaragara neza. Icyo cyaba ari igitekerezo cyiza cyane, nkaba numva ari cyo amahanga yose ahanze amaso, kugira ngo turebe niba koko izo ngabo zidashaka kugira ngo zigarure ubutegetsi nazo zibugire akarima kazo. Icyo ni kimwe. Ikindi navuga nanone, umutegetsi nka Robert Mugabe ni umutegetsi ufite amateka akomeye cyane. Itangaza kuko igihugu cye cyari cyarabaye nacyo akarima kabampatse ibihugu, kiyoborwa n'abazungu kandi gituwe n'abirabura batagiraga ubutaka, batagiraga uburenganzira ku butaka. Abo bazungu bari ntabwo nibuka ibinyejana byabo, nako ujanishije ntabwo nibuka uko banganaga mu gihugu cya Zimbabwe, ariko bari bake cyane. Kuba ari bo barafite nka 90% by'ubutaka bw'igihugu, abaturage noneho ugasanga nta butaka bagira ntaki, ni ikibazo cyari gikomeye. Ku buryo rero Robert Mugabe ari umuntu wakoze ikintu abantu icyo gihe batekerezaga ko kidashoboka, guhaguruka agakora akaba inyeshyamba, akarwanya bagashakabuhake, kugeza ubwo atsinda igihugu kigasubira mu maboko ya rubanda. Kiriya ni ikintu cyari gikomeye, ndetse rubanda ikanahabwa uburenganzira ku butaka no ku mutungo. Icyo ni ikintu abanyezimbabwe bamushimiye igihe kirekire, ariko nawe nyine yagezeho arizihirwa, agira ngo bya bindi mbese agira ngo bwa butwari bwe yagaragaje mu kubohoza igihugu, agira ngo aramuha uburenganzira kugira ngo igihugu akitwarira kigire icye bwite, akigire akarima ke. Nyamwanga kumva rero ntabwo yanga no kubona, ntabwo yanze no kubona. Kandi burya abanyarwanda hari imigani bajyaga baca kera ngo igihugu gisasira imigozi kikayiguhambiriza, cyangwa se ngo n'umunyukanishi wacyo ntabwo yigeze akinoza. Ndumva no mu Rwanda uko bigaragara, inzira tubona aho Kagame ariho aganisha u Rwanda, nawe arashaka kuguma ku butegetsi ubuziraherezo. Yenda we icyo yishingikirizaho ni uko ingabo nazo yagize iz'agatsiko, agatsiko afatanije nako ubutegetsi, akantu k'akazu ategekeramo, ku buryo n'ingabo yazishyize munsi y'uwo mutemeri, ku buryo rero kugira ngo izo ngabo umuntu yizere ko zizahaguruka zivuge ziti sigaho ibi si byo, nabyo umuntu arabyibaza. Nk'ubu ubwo za manda ze zari zirangiye, abanyarwanda twari twiteze ko Kagame yegama, yakwanga kwegama niba kuko dufite ingabo z'igihugu zikavuga ziti ibyo si byo, niba dufite abadepite mu nteko ishinga amategeko bakavuga bati ibyo si byo. Ayo majwi yose rero twarategereje turayaheba, ku buryo rubanda mbese usanga baracitse intege, bahanze amaso ahubwo batavuga rumwe na leta, bavuga bati mwebwe cyane cyane abashoboye guhunga iyi ngoma y'igitugu, nimwe duhanze amaso kugira ngo mudukize iyi ngoyi. Ndumva ntakomeje kwizima mu magambo rero Bwana Yozefu, narekera aho ngaho, nkaba nshimira abakurikiye iki kiganiro, kandi nkaba nizera ko mu biganiro bitaha
mpa amahirwe yo kugira ngo nanone nganire n'abanyarwanda. Murakoze. Ndagushimiye cyane rwose. Urabona ingingo twavuze ni ingingo zikomeye cyane, ntabwo zabize ikiganiro kimwe, tuzagenda tubigarukaho. Ari ubwo bucakara bukomeye, ikibazo gikomeye cyane gitangiye guhindura isura, ari icyo kibazo cy'abatinda ku butegetsi barakoze yego neza, ariko bagakora n'amahano, bagasaza banduranije nk'abo ba Robert Mugabe. Ibyo byose rero ni ibintu tuzagenda tugarukaho. Nagira ngo ngushimire rwose, ngushimiye kuba muri kino kiganiro waje gusesengura, waje gukoresha imbaraga ufite, ubushobozi ufite bwo gusesengura ku nyungu z'abanyarwanda, ku nyungu z'abakunzi ba radiyo Ishakwe. Nagira ngo mena bagenzi banjye mu munota umwe rwose basoze, duhereye kuri Jonathan Musonera. Wafata umunota umwe ugasoza, Jonathan? Jonathan ubanza uri muri mute ahari, wafata umunota umwe ugasoza, niba wenda utarahuguka cyangwa se habaye ingorane. nagira ngo Blaise afate uwo munota asoza. Ndakumva neza cyane Blaise. Okay, murakoze. Icyo navuga, nagaruka mu ijambo rito cyane ku bintu byo kugurisha abantu mu Rwanda mu gihe cyo hambere. Kugeza ubu ngubu ubuhamya nari mfite ni ubuhamya bw'uwitwa Stanley, muri bariya abazungu bajagajaze Afurika bashaka kuvumbura isoko ya Nili mu kinyejana cya 19, aho yari yarahawe ubuhamya n'Abarabu ubwabo bakoraga ubwo bucuruzi, bamubwira ko batabasha gucuruza n'Abanyarwanda, Abanyarwanda batabemerera gucuruza, gufata abantu, ku buryo nawe mbese baramwihanangizaga, kuko bibwiraga wenda ko nawe ari umwe muri bo aje gushakisha abantu. Bamubwira bati ntuyahirahire uje muri kiriya gihugu, kubera ko natwe byaratunaniye, n'abantu twoherezayo baba espion, bita ngo Kinyarwanda inase, batasi ngo bajye kutushakira amayira twanyuramo n'iki, ati nabo ntibagaruka, bahita babica. Ariko ejo umugenzi wacu Nkiko yaje kumbumburira ikintu rwose ntarenze, ku buryo nabyo byantangaje. Nuko mu Rwanda naho mu by'ukuri habaye ubucakara. Ubundi ntabwo byafashe intera ndende, kandi bishobora kuba ari ibintu byamaze igihe gito cyane, ariko byarabaye. Bashobora kuba hari n'abantu benshi babanye, wenda bashobora kuba batarenze wenda n'ibihumbi 2-3-4, ariko byarabaye. Ubwo abo byatera amatsiko bashakisha igitabo cyitwa Eugenie Mujawamariya, ni Mujawimana. Eugenie Mujawimana yakoze igitabo, yanditse igitabo Blaise, nagira nkunganire, ni Eugenie Mujawamariya. Eugenie Mujawamariya. Ne Eugenia Mujawamariya yize ni Mujawamariya yanditse ku bucuruzi bw'abacakara mu Rwanda. Yanditse nyine igitabo yise ndakeka Commerce de l'Esclave au Rwanda. Ubwo baragishakisha bakibona, cyanditse muri 1983 ahari, niba ntibeshye. Byarabaye rero, nubwo bitafashe intera ndende, kandi ibyo bintu abayobozi nka Rwabugiri akaba yarabiri inyuma, kubera ko Rwabugiri yashakaga kubona intwaro, imyenda, ibintu nk'ibyo. Umugabo wa Kanjogera mu gisekuru cya Kagame wacu. Bikaba bihura n'ibirimo kuba ubu ngubu nyine, ibi Kagame arimo gucuruza abantu n'Abanyayisiraheli, abantu bacuruza abana b'abakobwa bajya
ndagushimiye cyane Jonathan nawe wari wavuyeho ndabona asa n'uwagarutse yasoza iki kiganiro tuzakigarukaho urumva ko tugenda tunamenya yuko koko habayeho ubucakara ku gihe cya Rwabugiri uriya mugabo wa Kanjogera akaba muramu wa Bakabare na ba Ruhinankiko bari bakoze kuri kudete ku Rucunshu ibyo tuzabigarukaho mu yandi magambo Kagame amabi afite aho yakura urabona mu mateka yacu tuba dufite ibintu nk'ibyo ngibyo harimo ibyiza harimo n'ibibi ibi tugomba kubyamagana ijambo muri ryawe Jonathan ndabona usa n'uwagarutse uranyumva noneho Joseph ndakumva neza cyane Jonathan urakoze reka nshimire bagenzi banjye twari dufatanije muri iki kiganiro ngushimire nawe uburyo dutegurira ikiganiro udufasha kugira ngo abakunzi bacu bakurikirane ibiganiro byacu ndetse bumve n'amakuru yo hirya no hino ndetse bumve n'amakuru cyane ku gihugu cyacu kuko ariho twese twerekeza ibitekerezo kuri iki kibazo rero nasoza mvuga gusa ko mu by'ukuri nk'uko wari ubishoje uvuga amateka yacu arakomeye nitubona umwanya tuzagaruka mu mateka y'imibereho ya Kagame n'umuryango we n'imibereho ya Rucunshu n'ibindi aho ahurira nabyo ndetse n'ubwo bucakara isano bugenda bugirana n'amateka y'imibereho ye ikindi gusa nasorezaho ni ikijyanye n'ibi by'ingabo zo muri Zimbabwe zahagaritse Perezida Mugabe ku butegetsi zikamuha n'amahirwe yo kugira ngo ubwe asezere kugira ngo asevinge legacy ye ariko we akaba yanangiye gusa ari mu gicuku asa nk'uwataye umutwe icyo byerekana ni iki ni uko iteka uburyo abadikitateri bakoresha igisirikare ariko igisirikare cyagezeho kikananirwa kikazabahinduka ntago rero bitangaje ko bizashyira bikerekera na hariya iwacu kubera ko noneho ubu ngubu u Rwanda rusigaye rwarabaye nk'urwo bakubiye mu kazinga ibihugu duturanye ubona bimaze nk'aho bimaze guha u Rwanda akato ejo rero ntabwo abanyarwanda cyangwa se n'izo ngabo z'igihugu zizemera ko u Rwanda abanyarwanda bazapfa bazira inzara n'ubwo bucakara bashobora kugira batya nabo bakamubwira bati have sigaho bakamwicaza hasi inzira ni nyinshi kandi mu bigaragara bijyanye n'uko tubona byifashe muri iki gihe mu buryo bw'akarere k'iwacu naho niho bishya bishyira aho rero nkaba ngira ngo abakunzi bacu bagume bakurikire tuzaguma tubagezaho amakuru uko agenda arushaho kutugeraho n'ibyo turushaho kugenda tumenya kandi ikirutaho ni uko abanyarwanda bakwiye kugira umutima w'ubumuntu wo kubaha ikiremwamuntu ndetse no kubaha Imana nk'uko abanyarwanda benshi baba mu muryango wo kubaha Imana nkaba rero ndangije nshimira abadukurikiye bose kandi mbifuriza amahoro n'imigisha y'Imana murakoze ndagushimiye Jonathan ndagushimiye namwe batumirwa bandi mwakoze rwose kino kiganiro cyiza mu mwanya w'abatwumva abatumirwa Sixbert Musangamfura nawe Jonathan Musoni ruherutse ndetse na Blaise Nicyo Ribera mwakoze cyane kandi muzagaruke kuri ino radiyo yanyu ikiganiro cyari gifite inkuru nyamukuru aho impunzi z'abanyarwanda tuvuga ukuntu impunzi z'abanyafurika Israel izikiza nk'umwanda ikazijugunya mu Rwanda rwatubyaye bityo Kagame akadukoza isoni nk'uko asanzwe abigenza ariko bikaba bimaze kurenga urugero twabonye n'ukuntu na Libya igihugu cy'Abarabu cyagaruye ubucuruzi bw'abacakara b'abirabura ibintu mu by'ukuri byo kwamaganwa byatangiye kwamaganwa ariko bigomba gukomeza kwamaganwa cyane cyane tukamagana impamvu zituma abanyarwanda ko abanyafurika bangara bakageza ubwo bagurishwa bucakara twabonye ukuntu
Zimbabwe, ubutegetsi bwa perezida Mugabe buri mu marembera, aho umukambwe rwose wari ufite icyubahiro yagiye avamo umunyagitugu ukomeye cyane, umuntu wihambira ku butegetsi, akaba agiye kuba umuntu nka wa wundi nyine ngo usaza yanduranyije cyane, nabyo bikaba bitahesha isura nziza umunyafurika. Nshuti n'umwe muduteze amatwi, mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe n'abatumirwa maze kuvuga amazina. Ijoro ryiza aho bwije, amanywa meza, umunsi mwiza aho bwakeye, mugira amahoro. Agomba kugenda
bande agomba kugenda arica abanyamakuru agomba kugenda abanyepolitike agomba kugenda abamuburebeho agomba kugenda n'agatsiko ke agomba kujyana agomba kugenda uriya mwicani rwabuze soni nta yindi mana agomba kugenda yindi mana agomba kugenda ndiburuza y'imezamihigo inkomeza kurinda ikubitanisha n'isheja ry'abato igisagara cy'ubukombe kidakomwe imbere n'abashakamba ndiruti batinyira ubutwari ndiruti rwemeye amahina inyamuhurura bahunga ndishongo rikaraga babisha nk'ikinyera rugamba itagamburuzwa n'ababisha inyamuco batinya rubuzi ntore kwidegembya irwogezwa n'ingabo ku rugamba urugamba dutonganye ntirutaha rwamahina adakura umutima intare zagize indahiro indongozi y'urugamba iyo ruvutse ngenda imbere nkaba rugaragara hanana ingimbi ruririmbwa hanana iyindi mitwe itabaro ngewe ndihoramo ngenyamirwa izira igishyika narasarewe ubikwa mu rutare biraturagurika ndiswe muri izi ngabo z'intaganzwa uwarobanura ingenzi yambanga ngishongore baririmba umva amakombe y'ibyuma nkamara kurasanga umunsi natambitse umuheto wanjye iyo ntare zirusha intambwe nizo ntozo zayo